Ibyo afata bigomba guhinduka, bigomba guhinduka, bigomba guhinduka. Arasubije. Wimbwira ibintu by'abantu batatu mu nama we. Imana we. Ubundi inama ni ihuriro ry'abantu benshi muri rusange pe. Cyane, kugira ngo basangire ibitekerezo. Bavuga ati: "Dore ingingo tujya kwigaho nyamukuru ni izi." Noneho kugira ngo dutezanye imbere, ni iki n'ibibazo cyakorwa? Byaba birimo wenda. Noneho tukabikemura. Bigaragara hano hantu. Ariko usanga ari abantu batatu b'ingenzi batagomba kubura muri iyo muri nama. Iyo nama. Cyane. Kandi baza kuba umuco. Hari umuntu wa mbere uba uri active mu nama pe. Atanga n'ibitekerezo. Bavuga bati: "Ah, mbere yuko mukomeza, njye ndumva twabikora ikigoroba, kuko kuwa gatandatu nimugoroba habaye umuganda." Kandi n'akavura gashobora kugwa. Mureke rwose tuzabikora igitondo. Cyane. Ukuva ko akurikira. Haka wundi we uri mu nama barimo kuvuga, we atamanika akaboko. Bavuga. Ariko mu gihe barimo kuvuga wenda bati: "Rero turashaka ko twazajyayo nimugoroba," wowe kurimo kubivugisha. Ntacyo. Ntacyo. Bagakomeza. Cyane. Bakivuga ngo rero ngo nuba twese twabyemeranyijweho, uwo muntu ukaba arashushura bose ngo twabyemeranyijweho, ngo ndumva twese twabyemeye. Ubwo ngubwo nawe ubutaha icyo ugoye kuri kuvugira mu matama. Reka ngo nawe utahane, nta kundi. Cyane. Ugasanga kagame gutanga igitekerezo cye. Ariko noneho reka. Avugira mu matamatama ngo ntabwo nabyemera, ngo ntabwo nabyemera, ngo ntabwo nabyemera, ngo ntabwo Cyane. nabyemera. Uwo ni umuntu wa kangahe? Wa kabiri. Hari umuntu wa gatatu, mana ya. Uwo noneho niwe nyirikaru. Mu nama aba yituje, ameze gutya. Yifashe gutya. Bakavuga ibintu byose bireba ku ruhande, ubona yagize umuntu uri ku rwego rwo hejuru. We abarenzeho. Mwamara gutaha, mwageze mu rugo, akajya akubwira. Fata telefone, aro. Aro. Ako wageze mu muta umwuka wanyu, njye ntabwo buriya nabyemera. None se umva, aro. Ero. Karisiti yafumbire se barayimuhaye? Oya. Mutegereze mba mbareba. Biriya nibyo baba bivugisha njye Cyane, ndabazi. Birarangirira hariya. Umuyobozi nese wayoboraga mbere byaba bimeze gute? Cyane. Koperative ya mbere ntiyayiriye. Ntabwo twireberaga. Ukibaza nk'aba bantu mu by'ukuri niba batabona koperative ubwayo idatera imbere. Cyangwa n'izo nama bafashe n'imyanzuro muri rusange. Iyo nama batagera ku batajya ku ngengo byabo, ibintu biyemeje. Kugira ngo bavuge ngo iyi nama nimba twafashe iyi myanzuro. Kubw'izo mpamvu rero, Cyane. abo bantu niba bari mu nama, buri wese azajya avuga. Udashaka kuvuga mu nama, ajya abyihorera kuza mu nama. Abyihorera, bajya kumuhereza imyanzuro yafatiwe mu nama. Kuri WhatsApp cyangwa muri message zitandukanye. Cyangwa se banamuhamagare kuri telefone. Kuko nawe utuma ibintu bitagerwaho, atubiza abandi inyuma mu bitekerezo. Yirirwa ababwira ati: "N'ubundi biriya bavuze ntabwo bizagerwaho." Kandi rero hari atabivugiye mu nama. Cyane. Bitari ibyo, ibi rwose bigomba guhinduka rwose. Bigomba guhinduka, bigomba guhinduka, bigomba guhinduka.